Udahemuka ca bugufi nzazira urumero nkorera muti ndeze nshaka gutaha. Ntabwo biriya bintu ntabwo nzajya mbigura, birahendaga da. Mwiriwe. Yego, komera. Mwiriwe. Ndaho, yego, ni wowe mbese? Iminsi myinshi. Ni myinshi cyane. Iminsi myinshi. Cyane, narakunze ko se ko utari kunyegera bimeze. Oya, ndakwegera na bya bindi turabihuza. Na bya bindi se kubihuza gusa se. Ese we. Ngaho shikama. Ni karibu. Shikama, shikama. Murakoze. Ariko rero yewe, hari igihe twahuye, cya gihe urambwira ati biragira, ariko ntitwagamba, wagiye tutagambye pe. None si weho ko watinze kumvugisha, bitewe n'iki? Wagiye tutagambye nyine. Urareba hari ihuza nzira, ihuza nzira ziraburaga bikanga, ubu nsigaye Uyu munsi nibereyeho rero gutyo. nzi ko ubwo ni tayari. Njyewe Nta cyahindura ku byo turi buganire. Njye ndaregeye. Sawa, ako Ndaregeye, kantu. njye ndaregeye gahunda. Nanjye ibyo ngibyo nibyo nari nifuzaga. Gahunda zirahari. Ingo. Ariko se ibishiki byanjye tubanaga hano, ubu hari igihe mu kanya kimwe byaba kigobotse hano. Naza turashaka aho, naza turahita dushaka aho tumutuma, tubone ukuntu tuganira. Ariko bibaga biregeye, iyi turagituma. Tujye tumutuma. Sicyo. Eva mani. Komera. Kubona twabonye Honori. umushyitsi. Uraho tante? Honori, none se reka nkubwire rero nyine, usanze yatubwiye ngo aratugendereye, ambwiye ngo aratugendereye, ariko rero hano hari akantu gahari mu nzu. Akantu? Ndumva mu nzu nta kintu gihari, ahubwo ntabwo tugambye, kuko wowe genda nyine, genda uzane amazi, ariko ukozweyo iyi neze mu nzu harimo amazi. Ntayarimo. Jya kuvoma ukozweyo. Ni isegonda Ukozweyo pe, rimwe. Ukozweyo. Ni isegonda rimwe. Gerageza ukozweyo. Ukozweyo pe. Naho ntabipanze rero, ndabona kiriya gikorwa gisize gikinze. Ingo. Gishyizeho ingufuri pe. Mbese nta nubwo muzimanira abashyitsi basi? Abashyitsi se ndakuzimanira njye utari wanzimanira? Ndamanza Reka, muzimanire. reka, reka, reka. Ntacyo Buriya bitwaye. reka Ahubwo nkubwire. shwanyaguza vuba vuba, ibintu bive mu nzira. Nyine ubwo turajya mu ntuza. Hehe? Turajya mu rutoki pe. Mu rutoki ntabwo ariko Oya, mu nta rutoki. kibazo, urutoki rwacu rumeze neza, harisanzuye rega, harisanzuye. Ingo. Nese ko yakibakinze? Se nta muntu watubona? Oya, kutubonaho ntabirimo, turagiraho n'ibishwanga. Ingo. Ariko ntawe uri butubone. Ahubwo tugire vuba, njye ndi kumva uri kumva. Nyine umva nyine, njyewe n'intebe, ahubwo va ku ntebe, va ku ntebe. Reka Tugere. mve ku ntebe, twigendere. Ibaga. Ni hehe se urutoki rwaheze? Hano heretse baga. Tuyite hano. Tuyite. Reka tuyisige hano, tugende. Twigendere. Tugende, turabanza tureba heza. Tumanze turebe ahantu heza. Ntabwo baratubona. Hano ko zireba hariya hose. Tubona. Ubu ntabwo ureba ko hari ibintu. Reba ukuntu hari ego. Oya, Ndabona hari ibintu reba hakurya ukuntu hameze, reba hano ukuntu Nta hameze. kindi kibazo Se abantu gihari. bahari hakurya ntabwo Wowe baratubona? byihanganire, byumva, ariko se ubwo Nawe baratubona. nawe nyereka ndebe, ariko ndi kubona aha simbizi aha. Iya, aha nta kibazo. Hano nta kibazo, nta We, aha nta kibazo. Nta Aha kibazo nta rwose. Nyine. Ndi kubona hariho n'amateke. Urabona nta kibazo. Aradukingiriza, nta kibazo. Aha Na hano nta gutya ribi. hari imibyare, ruguru hari Ntiwareba n'ikiraro. hariya? Hehe se? Ntabwo waba urimo kubareba bo mu rugo, nta kibazo, wowe byihangane. Ariko se ubundi ibyo bitwaye iki, ko njye Yumve, icyo nshaka nta ko ari kibazo ikintu pe, nta kimwe, njye kibazo. nshaka ikintu kimwe gusa, nta n'ikindi. Gahunda Kuko nanjye kugira ngo uri icyo kundindira. Nanjye nicyo nkeneye neze. Uri kundindira. Ajya ubwo. Uri gukinisha n'ibirere se? Eh? Ukinisha n'ibirere? Birere. Nta nubwo biri butinde, nta n'imikanda Ntabwo ririmo. byakunda. Ariko ntabwo biri butinde. Ntabwo bigorana. Yesu we, ntabwo biri bugorane na gato. Ntabwo bigorana, bashiki banjye, ariko buriya ntabwo bari buze vuba pe. Ntabwo, nta gahunda yo kugaruka bafite. Nta gahunda yo Ahubwo kugaruka. Yewe, ndabona nta gahunda yo kugaruka bo bafite. Ntabwo bari bugaruke. Ntabwo bari bugaruke. Eva mani segi kandi bari bantumye kuvoma ngo niniruke mbanguke, noneho nirukanka, none Eva mani na Nyirakijagi turababuze da, hagiye gushakira no mu rutoki hose. Nta kibazo. Umva, twakubise mu nzu twababuze, twashakiye ahantu hose twababuze, tugiye kubashakira. Shakira aho hirya handi kuri ya nsina igize, nanjye reka nze nshakire hano ndeba wenda yuko twawe ntese ubu ngubu baganye hehe we, baganye Eva mani we, ngaho rero bisa baganye. N'ababanye. Ngabo ngabo ngabo. Mwari. Ibiki? Mwari muri mu biki? Neza Turi dusanze kwiganira, si dusanze turimo gukora iki? Baganirira mu rutoki. Hari ibyo usanze turimo gukora? Baganira mu rutoki. Mu rutoki. Nta byabaye. Nta Yewe byabaye. sha byabaye, ntareke kubahakanira, byabaye. Rero buriya Oya, ndabivuze, ibanga byabaye. ibanga. Na Byabaye ibanga se ni- ibanga ko byabaye. naje gushaka imibereho y'abana banjye se aho ngaho haba ibanga? Nta banga ririmo, ahubwo gira vuba ntereze njye guhahira abana. Ndaguha ngaho ubwo. Urame 20,000, none se uzi kurama angahe? 20. Amasegonda 3 tumanukanye Yego hano ko kugera na mu ahubwo rutoki nayo 20. ahubwo nayo nguciye makeya, 20 si ni amafaranga. Amafaranga Ukoze ubuturu bungahe si byibuze? 20 njyewe. Ukoze ubuturu bungahe kugira ngo- Amasegonda 3 z'ubuturu bumwe nabakoze Yego ko bungahe? ukoze ubuturu bune rero ni 20,000 mereza agira vuba aho. 20 uvamo. Data, mwumve Oya, mubyumve nawe neza. aba batantine nabo ni Si ugenda nonaha, si udusize hariya. Aratunaniye. Uyu oya, ibyo ngibyo byose ndabihakana. Mwumve, oya, Honorine. Urabihakana, banza wumve ngewe ahantu uri kumbera urujijo, kongera nasanga umukobwa aricaye, muhita mwirukanka ngo nakora nk'amazi yari arimo ngo ni ingendo kuvoma, ndiruka ndiruka mbasize mu rugo, none mbasanze mu rutoki. None njyewe usanze mpagaze. Ahise ambwira ngo Umva tujye ukuntu ahantu bigenze, mu umva rutoki, ukuntu ngo ari ubundi ahantu byari heza, bigenze. ngo mwe mudakwiye kumana. Ubu wavugishije ukuri. Yabikoze, Ikirere kiraguye nyine, yabikoze, ikirere n'ibica akabindi ngo yabikoze. Ikirere mu biki se? Ikirere kiraguye. Ni naho uko ari iki? Ari gukora ikizi ikirere kugwa bisaba Ariko mpereza amafaranga Ariko nigenge. ndaguha ngaho. Ngaho ndabihamya. 20,000 kuvugana n'ibi. ngo duture Njye nshaka tubiri nta na amafaranga kamwe njye nakubona. kwihahira abana banjye, kuko niba ariko kazi nkora uragira ngo nkore iki? Mpereza ngende. Buriya wari uje kuncuruzaho. Wari uje Cyangwa wenda ubonye kuncuruzaho. abatantine, rega nabo ni abatantine, imibereho barayizi. Honorine, Barabizi reka imibereho nkubwire, y'iki Honorine, gihe reka ukuntu nkubwize ukuri, njyewe ibyo byose ndabihakanye, ariko tuvuye hariya ndamubwira iwacu bahinze ibisheke, bahinga n'ibijumba, ariko mu rutoki ntabwo nabonamo agatoki. Uba yaravuze ngo abana be barashonje, ndavuga ati rero n'ubundi twebwe n'ibitoki turanabigurishaga n'abandi tubibaheraga ubuntu, nawe twaguhada. Ndamubwira rero tumanukane hano mu rutoki agatoki tukaguhe, none ngo ndabikoze, ubwo se nkoze iki? Harimo niko byagenze. Urabikoze. Iriya nzu ntabwo yari Reka ikinguye. guhindura Ubwo siko gahunda. byagenze. Ah, inzu ntabwo yari Uri ikinguye. guhindura gahunda. Inzu yari ikinguye. Nose nabo ni abatantine, nibavuge ukuntu badusanze tumeze. Nuko ye None se ubundi usaza noneho basanze ngaramye nawe ugaramye. Ngaramye gutya. Eh. Yesu we, ntabwo wabibonye se? Umusanze agaramye nanjye ngaramye. Byabaye, mereza mereza, ariko mereza. Aya ngaya- Ubusanzwe kw'iki gihe muba muzi ko mufite amafaranga Ariko meza. neza. Ibitoki bya ba papa ni ibyawe. Nawe ubwo uravuze neza, iso na papa ntabwo ari bamwe, ntabwo se ari papa kubitera. Ndabimenye. Kubitera. Ndabimenye, yari ashaka kwikorera wa caca, ashaka kubididibuza, Ariko- none tumuguyeho. Ibyo bintu ko tubaga hano mu rugo, ngiye mu murenge ngo wacaca ngo ashaka kumudidibuza, ubu ashatse kuvuga ko nagize Katwitahe. Oya, shani. Ariko oya, aho kugira ngo ngegereze ndabyemera nabi, tugende tubane. Tugende tubane, tugende tubane, dore na bashiki bawe babyemeye, nta bintu byinshi njye ubwo se uri kubona nasubira kwa Nta mama kindi, nta nasubira kindi. kwa mama nkamubwira ngo Genda ufate imyenda uyishyire hariya, nta reka kibazo. nyijyane. Genda. Mbabarire cyane, ntabwo Ndabyemeye. Reka shwe.